Muraho neza. Binance yongeye kuzana amahirwe ku bashaka kuba bakorera amafaranga y'ubuntu ni muri airdrop. Ni niyo mpamvu tuzakomeza gusangiza aya mahirwe, aya ma airdrop ku bantu wenda baba bashaka gukorera amafaranga muri cryptocurrency, ariko bitabasabye ubuhanga bwinshi, ubusesenguzi bwinshi cyangwa se igishoro cyinshi. Nk'ibisanzwe iyi ni Binance Web3 turiho. Twagiye dukora ibiganiro byinshi cyane bivuga kuri Web3, DeFi, ariko by'umwihariko nyine turababwira wallet yoroshye cyane Binance yazanye ya Web3, utarinze ujya gushakisha izindi za MetaMask n'izindi. Rero harimo ama airdrop menshi menshi cyane. Iyi ngiyi yatangiye ku itariki enye z'ukwezi kwa kane, izamara ukwezi, iyo minsi 30, kandi ni ugukora ibintu bitatu gusa byoroshye cyane byo ngiye kugusobanurira muri uyu mwanya, ndetse turebe nuko wabikora. Iyi ni Ximenya Crypto, ni biri umushyashya kura subscribe kuri no kunzogera kugira ngo ibiganiro nk'ibi bidasanzwe bizibe kugira mu buryo bworoshye cyane. Tugisora video nyine ujyita uyibona. Ikindi niba ufite umuntu ukunda cryptocurrency, ukunda se ibya mining, ibya bintu by'ubuntu se, cyangwa ushaka izindi opportunities, wamusangiza video hanyuma nawe agasobanukirwa akaba yabibyaza umusaruro. Iyi airdrop ni ya BEVM. Iyi rero ni project nshyashya, twavuga ko ari layer 2, ariko yubakiye kuri Bitcoin. Mu magambo arambuye, BEVM bisobanuye Bitcoin Ethereum Virtual Machine. Wenda niba usanzwe uri mu DeFi guy, murabizi ibintu biri Ethereum compatible nibyo nyine byitwa EVM, Ethereum Virtual Machine. Nibya nihandi tubonamo ama DApp yama decentralized exchange, ariko ari compatible na za MetaMask nyine yubakiye kuri Ethereum. Rero Bitcoin iyo buryo yubakitse muri uko nyine bayikoze, ntago wenda bayihaye ubushobozi bwo kuba yakubakirwa ibindi bintu byinshi cyane. Rero niyo mpamvu ari kugenda nabo bazanamo innovation nyinshi kugira ngo tujye dukoreraho ya ma staking, hazeho ama decentralized exchange, byose turaza kubibona kuko hano turaza kubonamo za Satoshi protocol, aho dushobora gustakinga tukazajya twaninga ibyitwa ngo ni yield, ibintu nk'ibyo. So nkuko mubibona rero bafite gahunda yo gutanga ni miliyoni 10 ndetse n'ibihumbi 500 bya token yabo yitwa BEVM giveaway muri ubu bufatanye bagiranye na Binance Web3. Iyi campaign irizarangira ndumva ni kwa gatano nko ku 9 gutyo, bwo urumva rero aracyasigaye ukwezi. Nakubwira iki gusa, nubwo ubona ko ari byinshi wenda bino bingana na 5% gusa, bingana na 0.5% bya supply token yose, urumva ntago ari byinshi cyane. Ariko nanone iyi project imaze kuzamura miliyoni 10 muri funding, ariko muri cryptocurrency service yuzamuye nka miliyoni imwe, usanga icyo kintu gize kigira nka variation wenda ya miliyoni 10 cyangwa se 40 ingahe gutyo. Rero uko kuzamura miliyoni 10 gusa byahise biheshi proje yose, ubwo imaze kugira agaciro ka miliyoni 200 z'amadolari ya Amerika. Ubwo nuko vakoze 0.5, sibyo? Supply ya 0.5 dushingiye kuri iyi variation uyu munsi, yuko nyine iyi proje ifite variation ya miliyoni 200, guzera n'icyo bitano rero ni miliyoni imwe bagiye kugira gute bagiye gutanga. Kandi no ubu ngubu wenda muri nko mu kwezi kumwe cyangwa sabiri bizaba byarahindutse atatu, se uzasanga wenda yari kubye nka 5 sigeze nko kuri variation ya biliyoni ibaze. Rero nawe urumva ayo uzaba warabonye yose nyine hazaba arimo akantu, ntago ari miliyoni gusa ubwo nebyiri, kubera ko hari baratanga muri airdrop iyi BEVM token yabo, hanyuma banatange indi yitwa Oshi. Iyi Oshi rero kugira ngo yo uyitsindire, hano urafungura position, byose turabereka uko bikorwa. Nyuma rero ukeneye iki cyambere nyine no kufite iyi wallet ya Binance, no kufite account ya Binance. Niba utayifite wareba link iri muri description y'iyi video, biroroshye cyane kuyifungura Binance ukayikoresha, ndetse ugatangira no gushyiraho amafaranga, cyane kushobora no gushyira amafaranga ukoresha Momo. Rero niba uri mushyashya mu bintu bya cryptocurrency, wareba muri description y'iyi video ukabona naho ugakoresha link irimo, aho ushobora no gutsindira amafaranga amadolari agera kwijana yose. Nakubwira iki rero, birebe uyandikishe. Umaze rero kubona application ya Binance, none dukenera Binance Web3. Web3 ntagaragara yindi application ujya kudownloading, ahubwo irimo urayihanga, biroroshye cyane nyine ujya kuri Web3 ukoresha password gusa, ntago ari ngombwa ngo baguhereze ama pass keys, oya, gushyiramo password yawe gusa nta bindi bintu birenze, hanyuma ugatangira kuba wayikoresha. Ikintu rero ukeneye hano, turakenera amadolari hagati ya 30 ndetse na 40, ntago ari menshi cyane kubera ko nubundi ubuzayasubirana, nuko ya depoza hano nubundi
nyuma y'igihe ejo bundi ntabwo bizarenza ukwezi ukaba wayakuramo ego abara yawe, hanyuma ukazaba kuri Fed na ya airdrop. Andi makuru wenda y'ingenzi iyi airdrop katurebe, hari BEVM ndetse hakaba na OSHI. Ego OSHI token rero iyo sibyo zose zizarangira ku icyenda z'ukwezi kwa gatanu, ariko icyo gihe ntabwo ari buzahita ubona airdrop nyine share, mu gihe uzaba wayisinda ashobora kuba ari menshi, ashobora kuzasinda nyine amafaranga menshi cyangwa se amakeya, gusa igihe ari nuko wowe n'uparticipating amo izi task zose ukazikora hari icyo uzabona. Ashobora kuza ari menshi, ashobora kuza nyine ari makeya se, ariko yaba ari airdrop nyine, aba ari airdrop biba biterwa nanone n'uko wenda iyi proje izahita izamuka, ariko ifite potential cyane ko nimwe niyo layer 2 yubakiye kuri Bitcoin nyine, bigaragara ko izanye utuntu tw'udushya twinje. So iyo OSHI rero nuzaba wayikoze neza, iyo bazayiguhereza kuri wallet yawe ni mu kwa munani, nk'uko itariki ya mbere z'ukwa munani niba ndi kwibuka neza. Hanyuma iyi BVM yo bazayiguhereza ku itariki ya mbere z'ukwezi kwa cumi. Ego ni ku itariki ya mbere z'ukwezi kwa cumi muri uyu mwaka nyine wa 2024. Ni ugutegereza wihanganye, ukavuga uti turi mu kwa kane, amezi atandatu yose nyine tegereza amafaranga burya aje utanayateguye nyine, ukubwiye ndaza bari izindi proje za crypto wayashoramo gutyo, zaba yaranabaye menshi birumvikana. Hari umuntu uravuga uti okay, ubwo niba ngiye kubikoresha mu gitondo ndahitanza, oya nyamuneka no gutegereza ukihangana nyine. Ibi rero byitwa farming, no gufaminga ama airdrop. Nitangira mbere ku tuntu tworoheje, ariko hari n'ibindi bisa nkaho wenda biri complicated. Iko niko bimeze. Hano rero hari amataske atatu adusaba nyine agati y'amadolari 30 ndetse n'amadolari 40. Task ya mbere ni gukora deposit ya Bitcoin. Hano turakora bridge. Turakora bridge dufate Bitcoin dusanganywe, wenda iri ku yindi wallet, iri ku yindi blockchain, noneho tuyishyire hehe? Tuyishyire kuri iyi network ya layer 2 ariko ya BEVM. Iyi ngi nyine cyashya bari bara promotinga. Noneho iya kabiri ni ugufata izo Bitcoin zacu twa depoje muri BEVM network, hanyuma tuzibridge turafungura position kuri Satoshi. Nabyo ndabere kuko bikorwa n'utumara gufungura iyi position kuri Satoshi, ayo masat ni ukuvuga iyo umaze gufungura position bahita baguhereza ibyitwa ngo ni amasat. Sat ni twa duce duto cyane two kuri Bitcoin, ariko sat yo ni stable coin nyine iri backed muri Bitcoin. Izo rero nabwo ndakwereka uburyo uzibyazwa umusaruro, hari aho uzi staking hanyuma ugakomeza kwinjiza menshi. Nicyo nyine DeFi bivuze ngo harimo ibintu byinshi cyane, ama risk taking n'ibindi. Noneho hano hari akandi kantu koroshye ko hano ni ukuzajya uza ugakanda hano kuri daily check in. Hano daily check in ukaza ugakanda hano get 10 shares. Hano ni ukugenda ubona ni nk'ama shares cyangwa se ama point. Kubona ama point menshi nibyo bizagira gute, nibyo nyine bizerekana cyangwa se bizagena airdrop uzabona. Hano ngiye maze kubona izigera muri 300 kan connecting wallet yanjye. Ego ndayikonekse ya muri kona ko maze kugera muri 310 ya airdrop yose narayikoze. Rero nawe ngiye kukwereka uko wayikora. Urugero wenda kaduhere kuri kano nyine gusa nakugakora ufiteho utuce tw'utu Bitcoin dukya kugera, kubera ko urumva nyine bari network fees. Ukanda no kuri get shares, ukora no kuri get shares, hanyuma hakazamo pop up. Iyo yajemo pop up rero ura confirming cyangwa ukabyemeza, gusa ntabwo ari ukwemeza bisanzwe nk'uko wabikora kuri telefone, kuko iyo ubikoze hagenda 0 n'ibice bitatu nyine. Nta nyamuneka ibintu byose byo muri web 3 buri kimwe cyose ukoze kuri wallet yawe agenda fees, habari network fees no byumwe kuri Bitcoin bisa nk'aho biri hejuru 0 n'ibice 23 kuzajya confirming hano. Bivuze ngo mu kwezi ni ukuvuga aya madorari 0 n'ibice 23 ya buri munsi azaba angana n'amadorari 6 n'ibice 9, ntabwo ari menshi, ubwo ni nk'ararindwi, so ntabirenze cyane. Rero no ukanda nyine kuri confirm iracyabara transaction pending. Ego nuko nakomeje kuri byamaze kuba successful. So iyi rero ibyo uzajya ubikora buri munsi, uzajya uzana ukore check in. So ni task yoroshye cyane, ushobora guhita unayiheraho nyine, ariko muri kubona ugomba kuba ufiteho amafaranga kuri wallet yawe Bitcoin kugira ngo
ize ibi transaction ndeze gukunda gukora kuri umva akenerwa transaction fee ariyo Bitcoin. So izi zo rero nazo tugiye kuzikurikizaho, nazo ni ukuvuga urugero, niyo umaze gukora deposit uraza hano ho abari amashare ya 200 biri gutwara hano kuri get 200 shares, njye narabikoze kuko niyo mpamvu ari hano kano kaji akavi gukrea position, nabwo ugahita uzuga kanda hano buri task yose, bivuze ngo ejo nabwo iza iyi ngiyi yo gukora daily check-in izahita yirisetinga bigaruke mu gutya. Izi ngizo uzikora inshuro imwe gusa. Reka tujye dusubire kuri wallet yacu, gusa tukivuga ku bintu bya daily check-in, hano hari indi twaberetse nyinshi, nyamuneka ziroroshye cyane nk'ingiyi 1M lister, nayo ni ugukora ikintu, gukora daily check-in gusa nta kindi. Yo noneho nabonye transaction zayo, ubanza ari n'ubuntu hano uraza ugakora check-in. Njye maze gukora check-in iminsi igera muri 30, ukora sign-in message gusa ubundi ukemeza. Ego no murukona ku byo biba byo successful hano, iyiyo iri totally free, nta kindi kintu ubukeneye nyine aba ari ubuntu. None ngiye kwereka ubundi buryo, nanone wakomeza wongera iki, wongera amanota menshi. Uraza uze hano kuri referral, ego iyo ni ubuntu nyamuneka, hanyuma ukopie iyi referral link. We nutayibona uragira gute? Uraza gukora kuri iyi ngiyi, ego none nurangiza ukande hano hari join squad. Ya wowe referral link uza gukoresha nyine uraza gukoresha ingiyi, ushobora kujya muri description nabwo uraza guhita uyibona. Noneho uze ndakwereka hano uza kuyishyira, sibyo? Uraza hano kandi kuri join squad, noneho nurangiza numara kuza hano kuri join squad urashyiramo ya invitation code. Iyi ngiyi nyine ngiye maze kukwereka, iri muri description right uyibona. So ano nuhagera urakoresha nyine igikode uri kureba, niyo swadi code uza gukoresha. Ushobora kujya muri description ugahita uyireba ukayikopia, nta bindi bintu bigoranye birimo. Ekura insatingamo hano, iyo umaze kwishyiramo nyine iyo code uhita ukanda hano wanditse join now, ubundi ugakomeza hano. Noneho uhita nyine ukora sign yiyi code umaze ku joininga team, uraza ugaza hano nubundi kuri season 2 kuko niyo turimo kuri iyi lista dao, kayikandaho kaza hano urebera ama reward yawe nubundi hamwe ukorera ama check in ya buri munsi. Noneho hano hejuru muri kona kumbi kuri soja tubonaho ama squad reward, hano zaje tubibona referral reward se no subiza nibindi. So reka none twigarukire kuri ya airdrop yacu gusa, ngiye kubura ko nayikoze ndifashisha indi video gusa, wenda ubaye utazi nko gushyiraho amafaranga kuri Binance Web 3 Wallet biroroshye cyane, urakenera nyine Bitcoin, ugura kandi kuri Bitcoin hanyuma ukore kuri deposit ubwo ni receive, birumvikana niyo dukandaho. Aho ushobora no kubikora gatre ushobora gukopia iyi wallet address no kugenda ukayipestinga nyine ukohereza Bitcoin ushatse. Kimwe nuko nanone uburyo bworoshye, reka turebe, ushize ntabwo byari byakunze neza dukoresha uburyo transfer in agahita ava muri Binance yawe agahita agira hano itukanda kuri transfer. Aha hano muri kona ko mvuye kuri byakunze, ariko ugomba kuba wabanje kugura Bitcoin muri Binance yawe nyine ugifite, none ugahita uyoherezamo hano, ugombye kujya gukopia wallet address n'ibindi. Ego ni pingi binyine ni gutyo bikora. Noneho munyu uzawenda ufiteho nka Bitcoin z'amadolari 30, hagati ya 30 na 40, kubera ko harimo ibikenera ama transaction fees navuga byo hejuru. None reka turebe, tujye kwifashisha indi video tubisobanura ko twe twamaze still kubikora, kiretse wenda tuvuze ngo tujye mu madiap hanyuma dushakishe urugero gatse BEVM BVM bridge, kubera ko n'ubundi urumva no ku bridginga hano kuri web 3 wa explore aho ikintu cyari cyose ushatse. Ego hano no kuza ugashyiramo umubare w'ibyo ushaka Bitcoin nyine ushaka kuba wakoresha. Hano bakugira inama nibura wenda yo gukoresha 0 n'ibice 004. Ego gusa utabizi neza imibare ushobora kuza hano ukandikamo 0 n'ibice
004 ukareba ni amadorari 27 gutyo nibura minimum niyo hano wa depozaho. Iyo uyafiteho rero uhita ukanda hano hano gutya kuri transfer gusa twebwe ntayo dufiteho. Ikindi transaction bishobora gufata nibura iminota igera kuri 30. Gurategereza gusa nanone hano hari indi side party bridging hano gukura amafaranga kuri blockchain imwe yavana kuri ndano tujye kuyavana kuri blockchain ya Bitcoin tuyashyira kuri BEVM layer 2 urumva nawe n'indi network yasi ndi blockchain tujye kuyashyira kimwe n'ishobora gukoresha nyine iyi side party bridge mu gihe wenda ayo ushaka kubridginga atagiye kuva kuri Bitcoin ashobora wenda kuba ari kuri Arbitrum ntanubwo ari ngombwa Bitcoin ishobora kuba ari indi asset ishobora kuba ari Ethereum ishobora kuba ari Arbitrum gutyo wakoresha side party bridge nayo irakunda wikandaho none ugahitamo swap ekuno noho ugakomeza nyine n'izindi action zikurikiraho kusinya muneka ibyiza aya ma transaction ya ama DApp azaje we interacting nayo mu gihe ndo gukoresha VPN ngiye nkoresha VPN ni node hari uwambaje ati se ni free internet ya ntagari ya free internet ahubwo kugira ngo we protect kubera iki mu ma DeFi mu bintu biri decentralized kujyaho gutyo gusa nyine ni nko kugenda nta protection ni urumva device yawe ni nkaho navuga ko iba yambaye ubusa so ubugomba rero kwimaskinga kumayasking yo IP address yawe nyine abantu batagira gute batabibona natwe niyo mpamvu twambara ibikoresho by'akazi niba ukora ikintu niba urumwubatsi urabizi ko hari ibikoresho ugomba kuba wakambara rero nawe ushobora kuvuga uti amafaranga ni menshi ugasanga wenda bazakwiba arenze niba urushaka gukorera amafaranga muri cryptocurrency kuri blockchain inama igisubizo kiza nakubwira ni ikintu kwita ku mutekano cyane ukoresha VPN ino VPN irahindutse cyane na madorari 3 ku kwezi ushobora gukoresha link nashyize muri description ya video ukiyandikisha biroroshye cyane utanabishoboye ushobora kujya muri group yacu ya WhatsApp ukaba wabaza ukaba wanyandikira se hanyuma abantu bakagufasha nawe ushaka community nyine ya traders wajya muri iyo group byose biba birimo so iyo umaze kubridginga muri ya process twaberetse niba utari kumenya uko bimeze hano urandikamo 0 nibice 004 ego muri ya mati nyine hano twakozwe bakurumva ugomba gukoresha iki gukoresha Bitcoin na mazera 34 nibyo bingana na amadorari 27 USD none hano nyine ugahita ukora iki hano ugahita uya bridgingaho transfer ugaba hanyuma gakonfirminga ibyumvikana hari na gafi hari na fees bifata nyine ya Bitcoin nge narabikoze niyo mpamvu noneho hano bifata iminota 30 urabugura tegereza iyo maze kubikora iminota 30 nibwo ugarukaho ubwingi ni task ya mbere yo kudepozaho gusoshura no gukoresha sad party ngo twababwiraga iyo rero iyi task ya mbere uyisoje igukano kuri ya Binance web 3 yawe mu gihe wamaze kuyadepozaho noneho hano ugahita ukanda kuri get 200 gusangiye n'ubundi nyine namaze yani gutya yemeze get ego yitukandaho mu gihe wallet yawe nayo iri connect ego nuko n'undi byo bikanze ni ya page rundi bahita bagira gute ni ya page bahita bakuzanira gusa twe n'undi twarabikoze nuko nako twebwe ibihembo twamaze kubibona aha izindi task rero ebyiri tumaze gukora twakoze daily check nitwaje dukora buri munsi tukabona shares ijana ndetse n'iyingiyi nayo tumaze kubona shares 200 yokura deposit none tujye gufata ya amafaranga twagize kuri BVM dufunguremo position kuri satoshi turabonaho shares ijana nayo ni task ukora inshuro imwe gusa ushobora kuzana nanone kuri aya madi app ariko tujye kwifashisha indi video hanyuma tugashakishamo Satoshi protocol tukayifungura ego ni gutya bimeze ngiyeyo nko nexeho rero wallet ni Binance web 3 nyine birumvikana ngiyeyo nafunguyeho wallet mfite collateral ratio y'ijana na 50 n'umunani ku ijana na 55 ku ijana mu gihe nibura utaba ugomba kujya ku munsi y'ijana na 10 ku ijana ego gusa nano nabari liquidation ibi bintu byo gustakinga ndetse no ku providing liquidity muri DeFi nabyo biba bifite risk buri kiri hari n'igihe ushobora kuba liquidity ariko urabibona nyine nawe irinde gufata risk hejuru cyane bizo ngo position yanjye wenda nafashe Bitcoin igira mu zizi 47,900 naba liquidity so nono reka do playing aka video kandi aho ubona uburyo uza gufungura position yawe nawe ukabikora nyine mu buryo bworoshye.
Hano nubundi turaza kuri ya page yacu ubundi twandikemo umubare wa Bitcoin ni kuri position hanyuma create position ni mu BTC ya ni minimum hano nubundi baba baguhereje minimum rero iyi minimum niyo duhita dushyiramo ako kanya. Zero nibice 0.003 bingana n'amadolari 20 ekuno no mu masati hanyuma hano no kuvuga hari ugiye tujye gusupplyinga Bitcoin zingana kuri hano no duhite natwe tuguze hano ni position ubufunguye kubera iki bya bene nababwiraga lending and borrowing muko nako dukoze lending tugurije za Bitcoin zacu twashyize kuri BVM zifite agaciro ka 20 no natwe duhuse nanone tuguriza cyangwa se gudusaba amasati 10 ni nayo minimum gusa wenda ikiza no kubakoresha nk'amasati 11 cyangwa 12 bitewe no kugiye gukuramo cyangwa se gukora withdraw hari fees rero bigusaba kongera handi nanone kuzongera ukadepoza andi masati rero washyiraho nka 11 cyangwa se 12 nibyo byaba byiza nange numva nakoresha 11 12 hagataho ngaho ugashyiramo 10 ego hanyuma lifela nayo ndaza kuyiguhereza uraza kureba muri description ya video nabwo harama point bishobora kugufasha kuba wabona noneho uze kunyitsatingamo hano iyi lifela hano uraza kuyifata muri description uyikopie noneho ugende uhita uyishyiramo iyo birangira uyitukanda hano kuri I have confirmed ikayo makuru yose ari ukuri noneho uyitukanda kuri approve iyo ukabyemeza confirm iyo birangira bitukanda kuri create position hano gukora position mukona nyamuneka bira costing uko biragutwara fi y'amadolari 4.39 nina ndumva niyo transaction ihenze muri iyi process yose ni network fi nyine mu banyarwanda ndumva ni nka bitandatu gutyo by'amanyarwanda kuri network af Bitcoin yarenze niyo mpamvu haza izi solution za Riyatu nibyo rero ziba zije gukemura ya Satoshi protocol ni nka DeFi platform hano rero urabyemeza nyine nta kundi network af ni ibiri hejuru so ubu rero byarangiye noneho hano ukora deposit yaya masati bamaze kukuguriza muri stability pool ari amasati bakugurije nyine washyira muri stability pool yo the seven cyase no itwikanda aho razuga kanda no nubundi still bakanda no kuri stability pool none kare utese nanga balance ntayo mfiteho iyo uyafiteho ushobora gutukanda no kuri max bitewe n'amasati ufiteho sati na kuri nagubeka ari stable coin ari kuri backed mu ma bitcoin so ngiye muri kubona ko ntago na borrowings 10 gusa ngo na borrowings 11 12 gutyo ego nuko nako niyo na deposit hano muri stability pool rero hari uducu ugenda ubona imagine zene nuce 0.0001 ni duce cyane nyine ko urumva nabikoze ejo ego ikindi pool amaze gushyiramo ibihumbi 140 so urumva ntabwo ari makeya by'amasati noneho nanone hano tukiri kuri position kuvuga uti se kubikuramo cyangwa se baba bashyize hano muri stability pool ati na yafana mone hano muri kona ko mbyo kuri dufite deposit kugira na withdraw ushaka gukora withdraw rero ukora kuri withdraw hanyuma ugashyiramo amount yawe ushaka ugaclaiminga hanyuma ugakora na withdraw gusangiye kuri inshuro ntago ari byo nshaka hanyuma nanone yego hari muri kona twinteractinze n'ama platform menshi ndabitaza kugucanga stability pool niyo iyi pool niyo yanyuma niyo duheruka niyo rero ubanza kuyakuramo ushaka nyine uti nshaka gusubirana amafaranga yanjye kuri wallet n'undi rongera yavane kuri stability pool hanyuma tuzano kuri position kugira ngo nayo tuyiclosing hano naho muri kubona ko dufiteho deposit tukagiraho na withdraw tukagiraho borrow n'ibindi hano rero turakora kuri withdraw n'ubundi kuko dushaka kugira gute dushaka ego dushaka kubikura ni withdraw ariko mbere ya withdraw nanone kwera iki ni position urabizi niba ufite amafaranga na kuri Binance wafunguye trading wenda futures harimo leverage wenda y'10 ni urugero urumva ntabwo wayitwara withdraw ngo itiyoherereza umuntu
gutyo gutyo ya urabanza ugafunga ugafunga iyo position. Hano rero dufite iki, dufite close, urakanda hano kuri close. Ubundi ukore hehe? Ukore kuri approve. Biroroshye cyane, ukabya approvinga ukabyemeza, noneho warangiza ukagira gute? Gusa ubugomba no gukora repay, kuko nyine wibuke ya yandi muri stability pool bayakuyemo, noneho ugahita ukora repay ya yamasat wagurijwe kugira ngo udasigara n'umwenda namba. Iyo birangiye rero umaze kwishyura nanone, kubera iki wibuke na nyine nawe wari wagurije uko wakoze brokora na repay, hanyuma una closing position yawe, nibirangira ukore withdraw. Ni ibintu byoroshye cyane, ushyiremo maximum ntayo dufite kubera cyari muri position, bibe biroroshye. Aha, noneho kano nkweretsemo ibintu byinshi ariko nta gicanganye kirimo. Tumaze gukora sibyo, tumaze gufungura position, iyo tumaze gufungura position rero n'ubundi still tujya kugira gute? Tujya gukreiminga claim na ahangaha. Ubwo iki ngiki twagikreimingiye ndetse n'iki ngiki cya buri munsi, ubwo igisigaye ukanda hano kuri get 100 shares, twe twabikoze nyine bikabirarangiye. Ya amatask yo uyakora rimwe gusa, yangaya iyi ngiyo ni ya buri munsi, buri munsi buri munsi ukazajya uza checkinga. So, ni ibingibi rero tutorial ntabwo igoranye cyane, ushobora kubisubiramo niba wenda ushobora nyine kubona hagati y'amadolari 30 na 40 yo kubikoresha, cyane ko nonda bazagaruka akaba yawe hanyuma mu mezi ari hagati ya 3 ya mbere ni mu kwa 7 mu kwa 8 nibwo iya osh izaboneka, nibwo yenda yabara amadolari angahe se n'urugero. Ariko wibuke uba wayifaminze nyine bari amafaranga y'ubuntu, nayo uretse wenda ya mafizi gusa ari involved nta kindi, hanyuma andiyo ni mu kwa 10 yo mu kwa 10 kenshi azabera nabaye menshi cyane. Ubifitiye rero umwanya nyine n'ubushobozi, umva nta kibazo byaguteza, ushobora kuba wabikora. Ni video ubona ko yagufashije, kandi like hanyuma wayisangize wenda n'inshuti zawe nazo zisobanukirwe. Niba utarakora subscribe kuri iyi channel ubwo umenye kuri gucikanwa cyane, mu gihe ukeneye kumenya byinshi cyane bigezwe mu isoko rya cryptocurrency, ibintu bitandukanye bikorwa. Ushobora kuduhereza igitekerezo, inyunganizi cyangwa se ikindi cyifuzo cy'ibyo tukazabagezaho ubutaha muri comment. Dufite group ya WhatsApp, ni community, aho iyo ufite ikibazo nyine urumva abantu iyo mutekereza kimwe biroroha cyane, ushobora kubaza hanyuma ugahabwa ubufasha. Na link yayo iri muri description y'iyi video. Mwari bagana nona, mwari kumwe nanjye Mr. Buddha, Imana ibahezagire.